Yeah, what's up my people? You need James Kabanda na iyi ni one of the known nkuko menyereye. Mwibuke gukora subscribe ndetse mukore like, share na comment. Uyu munsi rero ngiye kubaganirira ku mpamvu zimwe na zimwe zituma abasore beza babahanga ndetse bakunze no kuba ari abakozi cyane bagorwa no kubona abakunzi. Yeah. Ibi rero ni bimwe mu bituma aba basore bakunda kuba bari single. Ni mu gihe ku rundi ruhande abakobwa benshi bo babandi beza bikimero baba bifuza aba basore. Aba basore rero bimwe mu bintu bishobora gutuma batabona abakunzi nibyo ngiye kuba nakubwira tudatinze. Icya mbere, aba basore bakunda kwita ku kintu cyose cyabateza imbere ndetse n'igiteza imbere kariyeri yabo. Aba basore bumva bamara umwanya munini biga bakawuharira ibyo bakora ndetse bakanatsimbarara ku ntego zabo. Aba basore bumva ko guha umwanya iby'urukundo rwose bizaba ari uguha cyangwa se kuva mu bintu byabo runaka bamaraho umwanya munini. Ni ukuvuga murabizi mu rukundo habamo ibintu byo gutetesha umwanya umwe runaka, mwagiye kureba filime, mwagiye kugira gute ku mazi. Ibi bintu aba basore b'abanyabwenge, abasore b'abahanga kenshi na kenshi ni ibintu byakugora kugira ngo ubafatishe, kuko bo umwanya wabo ni umwanya uba ufite ikintu kinini usobanuye kuri kariyeri yabo ndetse no kuri development yabo muri rusange, mu buryo bo bakoramo kuza impano zabo cyangwa se ibyo bakora n'imibereho yabo ya buri munsi. Aba basore kandi ni abantu bakunda ubwigenge, bakunda kwigenga cyane. Abasore biragoye ko wakundana nabo, kubakunda biragoye aho kuba bonyine aho bifatira imyanzuro rwose ntawe bibabajije cyangwa bagishije inama, bumva ari byo bibahaye amahoro. Bakunda kandi kwanga ko hari umuntu umenya ibintu byinshi kuri bo, wa muntu umubwira ati ngo wariye, niba arwaye se wa muntu wari umubaza buri kanya ngo umeze ute, niba ngo imvura yaguye ngo wifubitse. Ibyo bintu ntabwo bikunda kubafata. Ikindi ngo niba ugiye asiga kuri potinzeho ngo ngiyana ndagaruka amasaha n'aya. Ni abantu bakunda kugira rero ubwigenge muri bo. Aba basore kandi ikindi kintu gishobora gutuma ibintu bijyanye n'urukundo rwose ari ibintu bitabahira kenshi na kenshi, bitega byinshi kubo bakunda. Aba basore bakunda kuba ari abanyabwenge ndetse bakunda no kuba ari abahanga koko. Iyo rero bahuye nawe uri umukobwa cyangwa se ukaba uri n'umugore wabo, reka tuvuge ko mwamaze kubana, aba ari amahirwe menshi y'uko mwatandukana, kuko byinshi mu byo akwitegaho mu buzima bwe aba yiteze ko nawe uri umuntu uzagira itafari kuri ubwo bwenge bwe uzamushyigikira. Iyo rero ari kubona akabona ushobora kuba uri umunebwe cyangwa se ku bintu bijyanye n'ubwenge n'imikorere hari aho utagera, ibi ni ibintu bimuca intege cyane. Dukomeje kandi n'ikindi kintu cya kane, aba basore bacu rwose bakunze kubabazwa mu rukundo. Iyo yababajwe mu rukundo byo ewana ashobora kubivamo bivuyemo. Akenshi na kenshi iyo yakunze umuntu wa mbere ntajya atekereza ibindi by'ahazaza. Urukundo rwe rwose rwa mbere aba yumva ari rwo agiye gushingiraho imizi, kuko bo bagira intego z'igihe kirekire. Iyo rero umuhemukiye, kurabizi ko akenshi na kenshi ku bantu bakuze bo nk'abakobwa cyane cyane mushobora kuba muri gukundana ariko agufite nka address anytime rero yabo n'undi mugabo ufite gahunda ufite amafaranga ewa nta nubwo ushobora no kumenya yuko mwigizemo na Menyana. Mu gitondo mukundana akakubwira ati akira ka invitation,
Aba basore rero iyo byababayeho kenshi na kenshi bagatandukana n'umuntu bakundanye bwa mbere, ni ibintu bibagora kuba basubira mu rukundo kuko buri gihe bahora babifata nk'ibintu biri negative side. Ni ibintu bahora babifata mu buryo bubi, mu buryo bwo guta umwanya cyane cyane, ndetse banga n'ikintu ki abasore banga n'ikintu kibababariza amarangamutima yabo. Ikindi cya gatanu aba basore bakunze kugira ni ikintu cyitwa ubwoba. Abasore batekereza ibintu byinshi, kandi byinshi batekereza nk'uko nari mbikubwiye biba ari ibyo mu gihe kirekire cyane. Ushobora kuba muri gukundana nawe rwose afite ibihumbi ijana, ariko muri we ibihumbi ijana akaba ari gutekereza uburyo bishobora kuzavamo miliyoni, mu gihe runaka bikaba byavamo na miliyoni icumi, agatekereza umushinga ku buryo ibihumbi ijana mu myaka makumyabiri bizaba byamwubakiye inzu, kandi akaba afite imodoka n'umuryango. Rero ngiye kukubwira bimwe mu bintu bituma bagira ubwoba. Dufate urugero, uyu musore ashobora gutaha ubukwe yabona igiciro bitwara ngo kwa kundi mukodesha itorero, dekorasiyo, imodoka, kameramani, ibyo bintu byose akabinota. Bo baranota buri kantu kose babonye, buri kantu kose babonye baranaliza. Ikindi cya kabiri, ashobora no kuba muri mu rukundo akajya abona buri biramusaba ko buri weekend mugomba gusohokana, ngo abari gufata couple yanyu akayigereranya n'izindi, cyangwa se n'undi bigeze guhura n'ibyo baba baratandukaniyeho, akabona birasaba ko muzajya musohokana buri weekend, akabona hora umwaka amafaranga. Urabizi hari abakobwa niba akundana n'umusore ufite akazi keza cyangwa se ufite ibintu runaka akora, ubwo umusore akahinduka ikirombe. Ibyo bintu rero aba basore barabyanga. Ikindi ni uko iyo uri umuntu ukunda kuba wapfusha ubusa amafaranga rwose ntabwo mwakomezanya, kuko buri faranga ryabo ryose rigomba kuba bibaze. Ibi rero bishobora gutuma atekereza agakora bije, agasanga amafaranga ye menshi azajya atakara mu bintu atateguye. Bishobora kumuviramo rero kuba mbere y'uko ajya mu rukundo rwose abanza kwitegereza umuntu bagiye kujyanamo, rimwe na rimwe akamwanga atari uko amwanze kundi ngo ni mubi cyangwa se ngo afite imico mibi, akamwanga bitewe n'izo depanse kubera ya analize yabo. Baranaliza nshuti yanjye, baranaliza ikintu cyose. Icya gatandatu, aba basore bariyemera cyane kuko bumva bihagije. Buriya ubonye umusore w'umunyabwenge, icya mbere cyo arijya aba ari umunyabwenge akagira akazi keza, bo bakunda kugena lifestyle babamo. Lifestyle ubwo ngubwo ni imibereho yabo ya buri munsi. Buri gihe bumva bihagije kuko bo bagendera ku myanzuro yabo, kuko banatera imbere rwose. Ni ukuvuga bo bakunda kwiha strategy cyangwa ingamba runaka bashobora kugenderaho bakaba batera imbere, kandi iyo yabipanze neza rwose atera imbere. Ashobora gufasha imiryango yabo. Abasore barangwa no kuba bafasha imiryango yabo rwose, birashoboka cyane, ndetse ko inshuti ntacyo zababurana, buri kimwe cyose bashaka bakakibaha. Ariko ibintu byo kwizerera mu rukundo wapi, ntabwo babikozwa. Dukomeje rero ku kintu cya karindwi, haba harimo umuco cyangwa sosiyete babamo. Reka nguhe urugero. Hari imiryango mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye, umusore wabo aba agomba kuzashyingiranwa n'umukobwa wo muri bene iyo miryango, cyane cyane muri biriya bihugu byo muri Aziya, aho akenshi na kenshi biba bigoye ko umwarabu waho ashobora kuba yashyingiranwa n'umwirabura cyangwa se n'umuzungu. Ukabona abahinde bamwe na bamwe tuziririza abana banaba, biragoye, ugasanga biragoye ko wabona umugabo w'umwirabura afite umugore w'umuhinde kabisa. Icyo ni kimwe mu bintu
nakubwira niyo baje rero no muri ninahanga mu bihugu bya Afrika cyangwa se bakajya mu bindi bihugu bitandukanye biragoye icyo gihe yo nta mukunzi afite ashobora kuzisanga rwose ari wenyine akazibera hari singo kugeza igihe azasubira iwabo cyangwa se abonye undi mwene wabo bakaba bashobora ko bajya mu rukundo ikindi cya kabiri kuri ino ngingo y'umuco cyangwa society babaho bishobora gutuma bishobora guturuka ku kuntu bo bagaragara ko kuntu babaye muri societe urugero harimo nk'abahanzi abakinnyi cyangwa se abanyapolitiki ndetse n'abakinnyi ba filime nabo mubashyiremo aho buri kimwe cyose kibaye kirara kimenyekanye urugero aka kanya ndakubwiza ukuri ko bamwe mu bakinnyi bakomeye hano mu Rwanda cyangwa se abahanzi aramutse agiye mu rukundo ndetse rimwe na rimwe ahubwo niyo mubonye amafoto yabo bari kumwe n'abandi bantu n'ibyo by'urukundo batana bitangaje birara bigiye ku karubanda inkuru zikandikwa tukavuga bikarangira rero n'ubundi akenshi na kenshi birimita kuba bajya mu rukundo kugira ngo birinde kuba bavugwaho cyangwa se bibangirize n'ishusho yabo muri sosiyete. Ikintu cya munani ari nacyo ngiye gusorezaho rero aba basore banga ibintu bibahindura ni ukuvuga ngo banga ibintu bibahindura nigize kubivuga ko abasore ari bo bipangira ibintu byabo ndetse n'uburyo runaka bashobora kuba babamo bukabafasha gutera imbere abasore barangwa no kwishyiriraho umurongo w'imibereho yabo ya buri munsi niba byuka akajya muri siporo akarya imbuto cyangwa se breakfast yaba afite inama runaka mu gihe runaka akagomba kuba yageze ku kazi akayobora iyo nama biramugora ko ushobora kuba wamwivangira muri gahunda ze iyo uje mu rukundo rero akenshi na kenshi ukaba uri wa muntu umubwira ngo uretse kubyuka amasaha ya n'aya niba agiye muri siporo ukavuga uti ntabwo byari ngombwa kujya muri siporo wenda ngo n'ejo wakoze siporo muri make utwo tuntu twose tunagenda nota bikaba byatuma ibintu by'urukundo rwawe nawe bihagarara biba bisaba ko igihe mwagiye mu rukundo umushyigikira hafi mu bintu bye byose kandi rwose ibi ni ibintu bidakunze kuba bibaho ikindi cya kabiri nakubwira kuri aba basore nacyo nsorezaho aba basore bitereye gutya rwose ni abantu banariza cyane ku buryo buri kantu kose uvuze niba musohokanye kugeza n'uko wicaye bimwe mugenda mubona ngo wagiye uhobera abantu wagiye ugira ute ibyo ni bimwe mu bintu banga ushobora kubikora utuntu duto duto cyane kubera ukuntu bo bibuka ashobora kugenda duhuza bikarangira bibyaye umwuka mubi mu rukundo rwanyu aho n'ubundi biba bigoye ko mwakomezanya iyi rero ni one of the known nk'uko mumenyereye njye nari nabibwiye ndi James Kabanda na ciao mukomeze kugira ibyiza Imana ikomeze ibarinde.